Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu bine biri ku muntu utari uzi kuvuga mu rurimi rw'Ikigande. Ibyo bintu rero ntibigucike. Mbere na mbere banza ukore subscribe kugira ngo amasomo yacu ajye akugeraho. Wowe utubonye bwa mbere, twigisha ururimi rw'Ikigande ahangaha kuri iyi channel. Uyu munsi rero tukuzaniye ibintu bine. Ibi bintu bine ushobora kuba wari ubizi mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ariko mu Kigande ukaba ntabyo wari uzi, utari wanabyigaho. Uyu munsi rero nibyo tugiye kwiga. Ni ibihe ibyo bintu? Banza ukore subscribe. Mujye kubana nanjye Deo MC muri iri somo ry'uyu munsi. Icya mbere, Umuganda aravuga ngo omusaayi, omusaayi, omusaayi. Omusaayi mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni amaraso, ni amaraso. Icyo ni ikintu cya mbere ushobora kuba warigeze kucyumva cyangwa se utari wacyumvaho, ukaba utanakizi. Icya kabiri, amagumba, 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 amagumba. Amagumba mu rurimi rw'Ikigande mu Kinyarwanda ni amagufwa. Icyo ni ikintu cya kabiri utari uzi. Ushobora kuba waracyumviseho ariko ukaba utari ukizi. Amagumba ni amagufwa mu rurimi rw'Ikinyarwanda, amagufwa mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ikintu cya gatatu, emisuwa, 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 emisuwa. Emisuwa ni imitsi. Imitsi iyi ngiyi igize umubiri niyo Umugande yita emisuwa, emisuwa. Icyo kintu ngira ngo ushobora kuba waracyumviseho ariko utakizi icyo ari cyo. Ni imitsi, emisuwa ni imitsi. Ikindi kintu cya kane, ikintu cya kane, buri muntu nagifore twumve. Ikintu cya kane, ebyenda, ebyenda, ebyenda. Buriya indimi mujye muzivaho. Icyo wowe wibwira ko gisobanuye icyo, ntabwo ari cyo bo baba basobanuye. Ebyenda mu rurimi rw'Ikinyarwanda muzi ijambo ebyenda ikindi kintu bivuze, ariko mu Kigande ebyenda mu Kinyarwanda ni amara. Ibaze amara. Ebyenda mu Runyarwanda ni amara, amara. Ayo mara yawe ufite mu nda cyangwa se mugenzi wawe afite mu nda, we Umuganda yita ngo amara, amara. Reka nkongere n'akandi, olubuto, olubuto, olubuto. Olubuto mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni inda. Iyi ngiyi inda dufite mu rurimi rw'Ikinyarwanda, inda mu Kigande bayita olubuto, olubuto. Ibyo ni byo bintu bine utari uzi. Icya gatanu ndakikongeje. Umuntu wakurikiye iki kiganiro akuyemo n'inyongezo. Niyo mpamvu njya mbabwira ngo mujye mukomeza mukurikirane kugeza aho videwo iri burangirire. Mwari kumwe nanjye The MC, reka Imana ikomeze kubandindira, tuzongere guhura mu kiganiro cy'ubutaha. Ntimukave kuri iyi channel. Buri wa gatandatu na buri ku cyumweru ni isomo ryo kwiga ururimi rw'Ikigande. Buri wa gatatu ni cya kiganiro twababwiye cyitwa Nawe Byakubaho. Imana ibarinde, bye bye.